Kera umuntu yarahagurukaga akajya guhakirwa inka, akagabana vuba cyangwa se bitinze, inka akayicyura. Hakaba n'urambirwa cyangwa se aho yakeje baragaye imirimo ye, ubwo agataha amara amasa. Uwagabanaga inka akayicyura ntibyaciragaho, yaratahaga ariko akagira iminsi yo gufata igihe kwa shebuja. Habaga iyo umugaragu atinda cyangwa se agataha vuba, ibyo byaterwaga n'umuhatsi. Umugabo yagiye gufata igihe kwa shebuja, asiga umugore n'abana bakiri batoya, ajyana n'imbwa ye Nyarubwana. Atindayo ndetse haza no gutera akanda, ubwo ndavuga amapfa, imbwa irasonza na shebuja. Umugabo atekereza gutaha adasezeye, biramunanira kuko yatinyaga kuzanyagwa inka ze. Nuko bukeye Nyarubwana ihamagara shebuja, iramubwira iti: "Kuriba tugiye gupfa tuzize inzara, nta kuntu twakwirwanaho?" Umugabo ati: "Bite se, Nyarubwana?" Nyarubwana iti: "Nzajya njya guhiga inkwavu, inkware n'isha, maze njya ahiherereye notse, nizishya nze nguhamagare turye." Umugabo aremera, asangira na Nyarubwana. Igihe cyo gutaha kiragera, umugabo n'imbwa ye bageze mu nzira, umugabo ati: "Umva rero Nyarubwana, ubu turatashye kandi narahemutse, twarasangiye. Uramenye ntuzagire icyo uhingukiriza umugore wanjye, ntuzagire n'undi muntu ubibwira. Uzaramuka ubivuze nzakwica." Nyarubwana iti: "Sinshobora kumena ibanga." Baragenda bagera imuhira, umugabo arakirwa, arazimanirwa, Nyarubwana nayo bayiha ibiyikwiye. Bukeye umugore abaza umugabo we ati: "Ariko wowe n'imbwa yawe ko mwabyibushye, mwabyibuhijwe n'iki?" Umugabo ati: "Kwa databuja badufashe neza cyane, baturinda icyitwa inzara cyose." Umugore ntiyashyirwa bibaho. Bukeye ahamagara Nyarubwana ati: "Mbwira icyabyibuhije we na shobuja, nutakimbwira kandi nzakwicisha inzara, nta kindi gihano nzaguha." Imbwa iti: "Batwitayeho, tubona ibyo kurya n'ibyo kunywa byinshi." Umugore yanga kwemera, yanga kugaburira Nyarubwana. Nyarubwana igiye guhodoka, iragenda yegera nyirabuja iti: "Burya najyaga guhiga inkware, urukwavu, isha, nkabaga nkotsa, ngahamagara databuja tugasangira." Umugore ati: "Nuko urakoze, dore igaburo ryawe nk'uko bisanzwe." Muri ako kanya umugore ariyamira ati: "Ishyano ryaraguye! Ubonye ngo umugabo wanjye asangire n'imbwa ahumane, none nanjye akaba ashaka kumpumanya. Nako byararangiye, nta gisigaye, ntabwo tukibanye, ngiye iwacu." Nyarubwana ubwo ikaba yari ifite ibibwana. Ibonye nyirabuja arakaye yitegura kugenda, ifata ikibwana cyayo igishyira mu gicuba cy'amata y'amacunda nyirabuja yanyweshaga umuceri. Umugore mbere yo kugenda akajya azana agasoma ariko atazi ikirimo. Nuko mu gitondo cya kare umugore abwira umugabo ati: "Urabeho, sinshoboye gusangira n'imbwa." Agenda. Ubwo umugore amaze kugenda, umugabo ati: "Nyarubwana rero wararikoze, wamennye ibanga, none dore ibibaye." Nyarubwana iti: "Ceceka, nzamugarura bidatinze." Mu gitondo kare Nyarubwana irabyuka, ibanga ingata, yenda igicuba kirimo amacunda, umuheha n'ikibwana, irikorera n'iwabo w'umugore. Umugore ayikubise amaso agenda yiruka ayisanganira ku bikingi by'amarembo ati: "Ni ibiki, Nyarubwana?" Nyarubwana iratura, ipfundura igicuba, yereka nyirabuja. Akubise amaso cya kibwana arumirwa. Nyarubwana iti: "Nta soni ufite zo kundira abana ukabasomeza amacunda, warangiza ugafata inzira ukigira iwanyu? Nzanywe no kugira ngo mbyereke ababyeyi bawe ndetse n'abaturanyi, hanyuma bavuge uko nkwiye kumera." Umugore amaze kumva ati: "Ceceka aho shidutahe, ndetse ntugere no mu rugo iwacu bataza kukubaza icyakugenzaga." Umugore yihina mu nzu, afata utuntu twe yazanye, abwira iwabo ati: "Umugabo wanjye ntumyeho ko arwaye arembye, none nta kundi nagira, ngiye kumurwaza." Umugore na Nyarubwana bafata inzira barataha. Umugabo abwira umugore ati: "Ari ugusangira n'imbwa, ari no kurya ibibwana byayo, ni ikihe kigayitse?" Umugore araceceka, abura icyo asubiza. Nibwo avumye imbwa ati: "Kuva ubu ntihazagire imbwa yongera kuvuga ukundi." Kutavuga kw'imbwa ngo naho byaba byarakomotse, si jye wahera hahera umugani. Umunsi umwe imbwa yagiye guhakwa ku nzovu. Imbwa ibwira inzovu iti: "Nubwo nje kugushakaho ubuhake, mpakwa n'umugabo utagira ubwoba." Inzovu iti: "Ubona nakangwa n'iki?" Imbwa iti: "Nzemera mbyiboneye." Buracya imbwa iragenda yikinga ku gihuru. Inzovu igiye guhita, imbwa iramoka. Inzovu yumvise iragungira, yikoza mu kirere, ijya kugwa kure y'icyo gihuru. Imbwa iti: "Ndakubonye, uri ikinyabwoba, uwampa akasi umeze nkawe." Hanyuma ijya guhakwa ku ntare. Igezeyo irayibwira iti: "Nje gusaba ubuhake, ariko nshobokana n'umugabo utagira ubwoba." Intare iti: "Ndi umugabo, sinkangwa n'ubusa." Imbwa iti: "Nanjye nibyo nshaka." Imaze kumva ibyo iragenda nanone ijya kwihisha mu gihuru. Intare iraza igera iruhande rw'igihuru, imbwa iramoka. Intare ikiyumva irazimiza, igenda itontoma igwa kure y'igihuru. Imbwa iti: "Nta byawe, ndagiye, sinahakwa n'umugabo w'igikange nkawe." Imbwa imaze kubibona iti: "Ubanza inyamaswa zose ari ibikange, nsigaje kugerageza ku ngwe ndore." Imbwa iragenda nanone yihisha ku kindi gihuru. Hinga ingwe ize kuhaca igomagoma. Imbwa iyibonye iti: "Hinga ndore." Iramoka. Yangwe ngo iyumve, ka gasuzuguro kayo kayivamo, iraguruka igenda ibwejagura, igwa kure y'igihuru. Imbwa iribwira iti: "Nta by'inyamaswa, zose ni ibinyabwoba, ahasigaye ni ukugerageza kwa buguru bubiri." Bukeye imbwa irakugenda igera ku rugo rw'umuntu, iravunyisha, bati: "Gumya uze." Iragenda ibwira nyir'urugo iti: "Ndashaka ubuhake." Umugabo ati: "Uhaka uzi gukora iki?" Imbwa iramubwira iti: "Imirimo isanzwe yose ndayizi." Nyir'urugo ati: "Genda bakwereka aho uryama." Ejo tuzavugana." Bukeye imbwa ibonye wa mugabo agiye ku irembo, iragenda yikinga munsi y'umugina wari hafi y'inzira. Umugabo ageze hafi y'umugina, ya mbwa irasamira hororimoka cyane. Wa mugabo yumvise ati: "Gapfe gapfe wa gikoko we!" Akaraga icumu rye. Igihe agiye kuriboneza, ya mbwa nayo iramutanguranwa iti: "Uramenye ntuntere icumu, ndi wa mugaragu wawe. Icyo nashakaga ni icyo. Nari narasabye ubuhake ku nyamaswa zose, mpakurwa nuko ari nyabwoba. None ngaha nabona umugabo ukwiye kumpaka. Ubuguru bubiri niwe utagira ubwoba, niwe ngiye kuyoboka njyewe na zene wacu." Nguko uko imbwa zaje guhakwa ku bantu, kuko batagira ubwoba nk'ubw'izindi nyamaswa, kuko na zimwe dutinya z'inkazi burya zirusha ubwoba abantu. Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko imbwa mukunda amagufa, naho twe tukayazira, naguhaka nte?" Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufa se kandi nayashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera, birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja nicyo akora. Abana banjye ngaba, ujye ubanderera, nimpinguka ubanzanire bonke. Ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinisha, boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufa uhekenye, ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza uko ubishaka." Bukeye ingwe iramukana umuhiga, iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihigutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe, kirabwagaguza. Gihaze igisubiza, izana icya kabiri. Kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi bigenze ityo. Hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure. Imbwa inzara iyirembeje, ijya aho yajugunye amagufa, yegura igufa rimwe, irarihekenya ngo kocu kocu. Igiye kurimara, akabaru karataruka ngo du, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo, kirasambagurika. Imbwa ntiyirirwa ibaza, igica umutwe, irawuzika, agahimbi irakivonora, yiyicariraho. Ingwe ihigutse ihamagara abana ngo bonke. Imbwa izana icyana cya mbere. Kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere. Ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga, imbwa irasonza, maze iribwira iti: "Igufa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi. None reka njye kure ndihekenyereyo." Irarifata, iriruka, ijya hirya y'umusozi, iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo du, imenya ko ari ikibaru cy'igufa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yirukira kubura hejuru. Igeze aho ikibwana kiri, isanga kirasamba. Nuko igica umutwe, irawutabika, agahimbi irakamira, maze yiyicarira hasi. Ingwe iza guhiguka, ihamagaza abana ngo bonke. Imbwa izana icyana gisigaye, kironka. Kirangije irakijyana. Igeze hirya irakigarura, kironka, igisubizayo. Iragikanda, kiraruka. Irongera irakigarura ubwa gatatu, kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe isubira guhiga. Imbwa ibonye amagufa yagirana ku zuba, iribwira iti: "Ikica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi. Ndenze imisozi ibiri nayahekenye ntibigire icyo bitwara." Ibatura igufa, igenda yiruka, irenga imisozi ibiri, ibona umwobo, yinjizamo ikinwa, irahekenya, irahekenya. Igiye kurangiza yumva akabaru karatarutse, kayitsimbura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo, itumva itabona, kibuno mpamaguru, kibuno mpamaguru, ngo igere ku ndiri, isanga cya cyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryanobotsemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye? Ingwe niza ndayikika nte?" Imbwa iragihurira, kirya, izikura uduhanga yatabye twose, iraduhekenya. Irangije ifashamo, yiruka igana mu bantu. Ingwe ihigutse ihamagara imbwa ngo iyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri, isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampekuye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye, irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere, yumva ingwe yayisatiriye, ikaza amaguru, yitura mu rugo. Isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga. Iti: "Nyabuna wa mugabo we, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu. Imbwa igeze mu nzu, irabuka umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru. Ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo. Arangije yigarukira ku irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja, ibaza umupfumu iti: "Ntiwamenya aho imbwa nari nkurikiye yerekeye, ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza ntakiyibonye, ndagurira amenye uko nzayica." Umupfumu yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira, ati: "Urayishe ntibihagaze, urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda he?" Umupfumu akabaza ko bazamara urubanza vuba, ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaza inka, aho urabe wumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Ariko umutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Humura, ni izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura, iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka, bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi, biyanga mu nda, ibwira wa mupfumu ngo ayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Reka da, sinzarenga irembo, nkura muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura, ituma izuru hanze. Agatima karihariha, ihagarara mu muryango ireba hanze, yumvira ahishiwe. Isubira mu nzu yiruka, umutima uyanga mu nda, iratirimuka igera mu rugo, iramoka iti: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye." Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi, ntiyakoma. Imbwa agatima kararehariha, iraturumbika, iragenda, igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa. Isubira mu nzu yivuga kwa kundi ngo: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore, iyo ngira umuhoro wanjye." Ihubukamo iragenda, igera mu ibagiro, yinukiriza amayezi. Ibonye havuye amahoro iti: "Nta cyago gihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahuna aho babagiye. Ingwe iritunatuna, isimbukira ku gakanira yica. Si jye wahera, hahera mutima muke wo mu rutiba. Umutima muhahano ntiwuzura igituza. Urujya kwica imbwa ruyiziba amatwi. Amatwi arimo urupfu ntiyumva.